Zaka, wongeye kwirirwa? Yego, turaho, tumeze neza, tumeze fresh, mbese urebye ibintu ni umutekano kabisa. Okay, ndaje nsanga uri muri performing, uri kubyina akaririmbo ka Nyeganyega. Ese Nyeganyega yaba ari iyawe? So Nyeganyega abantu badukurikirana barayibonye, ni indirimbo nziza kandi yakunzwe. Rero usanze ndimo performinga icyo bita TikTok. Okay. TikTok mba nakubisemo agakanzu kanjye, mfite nyashi nyine, kugira ngo duhereze YouTube ibyishimo, TikTok ibyishimo nyine, buri ruhande bagende bagira iki badusangaho. Wambaye agakanzu kabisa, ndi kubona. Ni keza, na nyashi byose urafite. Byose ubundi mbere na mbere ni ugukunda umurimo. Ni ugukunda umurimo kabisa. Zaka, ngaho wagira icyo ubwira abakunzi bawe. So ikintu nababwira ni ugukomeza kudukurikirana. Ngira ngo wenda barabibona icyunzwe, sibyo? Icyunzwe umuntu aba afite. Oya, si ngombwa, si ngombwa, si ngombwa kabisa. Ngira ngo urabona icyunzwe umuntu aba afite ni imbaraga nyinshi atakaza, sibyo? Ni imbaraga nyinshi umuntu atakaza kugira ngo abahereze ibyishimo. Urumva nabo rero bagomba kutugaragariza urukundo, sibyo? Yego, icyo nababwira ni uko badusapotinga kuri Zakayo Comedy Official, hanyuma bakareba Nyeganyega, ndetse bakareba n'ibindi bikorwa turi kugenda dushyiraho, bakarushaho kudushyigikira. Zaka, ni ukuvuga ngo rero ndi kubona ibintu byari byiza, bishyushye, bimeze neza. Kugira ngo nemere ko indirimbo ari iyawe koko, mbo hari ahantu twaba tuyikupiye, nshaka kugira ngo ndebe ko waza gukomezanya nayo. Oya, turebe koko si ngombwa nawe gukomezanya, kubera ko umuntu iyo yakoze ikintu si ngombwa, ntabwo ari ngombwa beat, ntabwo ari ngombwa beat. Icy'ingenzi ni uko nyine uba ubifite head. Yego. Ni ukuvuga ngo wakongera bakaducurangiraho gakeya tukareba koko. So si ngombwa gucuranga, njyewe naririmba live byihuse. Ngaho ririmba live, okay. Ririmba live noneho. Tuba twarushye. Yego. So indirimbo yitwa Nyeganyega, sibyo? Yego. Fasha agati icupa nje kubwira Sofuti azamure beat, twirire umuziki. Abana nimutahe, hasigara abasaza ba Melody, muze bwiza nimubanguke, munzanire byeri, munzanire ibyuki, nirire ibyana dupfa kuba tungana. Roki ari hejuru, Junior jya umugiki, Zakayoni bambamba buriya navangavanga yamani. Ibintu ndi kubona ari byiza cyane, ari uburyohe kabisa, ari uburyohe. Ni ukuvuga ngo ibintu ndi kubona ari sawa noneho, sibyo? Ariko ubundi mu buzima bwawe busanzwe ubundi waba ukora iki? Mu buzima busanzwe njyewe Zakayo ndi umuhinzi, ndi umworozi, nicyo kintu kintunze. Iyo nagiye guhinga, so abantu batari bazi ko mfite umugore n'abana babiri. Urumva ubundi nakuze we. Ni icyerekezo, ni Hari abantu icyerekezo. bajya bandika comment, uri umusore cyangwa se uri umugabo? So ndagira ngo mbabwize ukuri noneho, comment atazanye umuntu wongera gutera comment. Ndubatse, mfite umugore n'umwana. Mu buzima busanzwe rero ndi umuhinzi. Iyo nari muri shooting mba nagiye guhinga. Déjà iyo niriwe mu rugo, hari ikintu bita ubwuzuzanye cyangwa se uburinganire. Iwanjye harangwa n'ubwuzuzanye. Iyo madamu yagiye nko mu kinani, njyewe niriwe mu rugo, kwa kundi abadamu babandanya ngo batekere abagabo babo, nanjye asanga agakoma kahiye. So mbese impamvu mbivuze, ndi umuntu uciriritse, ndi umuntu nyine wa wundi uko ubona abandi bari, na Zakayo niwe uriwe. Ubwo ni ukuvuga ngo umukobwa wagutekerezaga pe uramuhakaniye kabisa. Oya. Uramuhakaniye. Umukobwa unekereza rero, ubwo nyine byaba ari bya bindi bya gitanu nyine, nkagura ku kiro sha. Reka da. Ariko ntabwo njya ngura ku kiro. Yego, ntabwo njya ngura ku kiro. Zaka, ni byiza cyane, wakomereza aho ngaho. Ni ukuvuga ngo hagize ikindi kindi wabwira abakunzi bawe tunabasezeraho. So ikintu nabwira abakunzi ba Zakayo, sibyo? Ikintu cya mbere nabwira abakunzi ba Zakayo ni iki ngiki. Baradusapotinze, baradushigikiye, bakanze abasubscribe, baduhereza abasub b'abanyamuryango ba Zakayo. Ariko uyu munsi babasub narabujuje. Ari no handi usanga wa muntu uvuga ngo Zakayo babasub yarabujuje, ubu bari guhembwa. Oya, ahubwo ikintu ngiye nsaba abakunzi banjye. Nimba nkweretse video nk'iyi ngiyi, yirebe irangire, umereze watch time déjà amasaha, kugira ngo nyine twa dufaranga nanjye mbashe kugira iki kuturya. Gukanda subscribe ni byiza, ariko supportinga ureba video zanjye zikarangira, kubera ko bituma mbona amasaha. Naho ubundi ndabakunda cyane. Yego. Sawa. Ubundi ni umuntu wari unyuzemo yigendera gutya, arabatereka azafata aka kavideo n'ubusanzwe. Batababesha Kevin, ijwi mumaze kurimenya. Hanyuma hari ikindi kintu nagenda nababwiye. Hari filime turi gutegura, Amarira y'Umugabo. Ni filime turi gushoramo udufaranga, ni filime nyine iri kutugora cyane. Ni filime turi kugira ngo tubanze tubone amaseason 100 mbere y'uko tuyisohora. Tumaze gukora amaseason 80, bivuze ngo byibuze ku itariki 15 saa 10 zuzuye, filime ya mbere muzatangira kuba mwayibonye. Rero muzayisupportinge, Amara y'Umugabo kabisa. Ni filime yigisha abagore bigize ingare. Abagore mwigize ingare, nanone mbabwire, oya, ntango zakagira abafana bigize ingare. Mubanze nyine muce bugufi, mutazaba nk'uriya mugore era muzabona muri ya filime. Ndabakunda cyane, muzayisupportinge kabisa. Ya, mwari kumwe na Rafiki Karaveri, n'ibisanzwe. Umunyarwenya Zaka Comedy Official. Impamvu tuba dukoze akantu kugira ngo tubatemo, tubasabe kugira ngo tujye dukomeza kubahereza amafilime gusa, ahubwo tujye tunagira gutya tuganire namwe, sibyo? Yego. Hanyuma ikindi kintu mva ko twahindura cyangwa se twakosora, ya kefi batubwira muri comment, kuvuga ngo mukore ibi ngibi, muhindure ibi ngibi, ubundi tukarushaho gutwika abana b'i Burera tukazamuka we. Si byose? Niko biba bimeze, nuko Abana b'i Burera turashoboye, man. Turashoboye Yeah, man, nuko kabisa. Nguko rero mudusupportinga, ubundi ibintu byose bigira iki, bigende fresh. Abana b'i Burera turashoboye kandi turanashobotse. Byose nta kibazo kabisa. Abakunzi bacu, mudukande subscribe, murebe video zacu zirangire. Byongeye kandi munatere comment. Byongeye kandi ntimwibagirwe no gukanda ku nzogera kugira ngo Tubwire nimba ibiganiro aka byacu gakanzu kaba kameze fo. Kugira ngo ibiganiro byacu muzajye mugira iki, muzajye Abantu mubibonera babonye ku gihe. Indaya za Nyabugogo nambaye akamini kageza ni akazi, mutajya mujya kure kabisa. Ciao ciao, turabakunda cyane.